Mwakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ongera ijwi, ongera ijwi. Nitwa Ribera Kurora Adolphe, ndi umwana wa Mukama Resitora na Ngendahimana Efron. Nkaba mvuka muri aka karere ka Ruhango, mu murenge wa Ruhango. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ikibazo nari mfite nagira ngo nkivuge, ni ibibazo bibiri. Amagambo make, hari abandi bategereje, ntabwo dusubiza ikibazo kimwe gusa. Mwakoze, Ikibazo Nyakubahwa. cyawe ni ikihe? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwavuze ko tuba mu gihugu kigendera ku mategeko, Gera ku gikurikiza kibazo cyawe. amategeko. Va mu magambo, gera ku kibazo cyawe ni Ikibazo ikihe? mfite, hari umuntu hano mu Rwanda ukomeye cyane witwa Mutangana Eugene, ukora muri RDB. Yanyuze ku mutungo w'iwacu uri i Kanombe, arangije wa mutungo wanditse kuri mama, arangije yagiye gusura Lieutenant Kano Kananga, arangije avuga ko uwo mutungo agiye kuwutwara. Lieutenant Kano Retired Kananga amubwira yuko uwo mutungo ufite ba nyirawo, hari umwana w'umusore Ariko se unawukurikirana. uvuga ibintu rega. Nyakubahwa Umuntu Perezida wa yaje gusa. Repubulika. Banza wumve, reka ngufashe kugira ngo twihute tuve mu ntoki. Hari umutungo, umutungo ni uwande? Ni uwa mama. Okay. Uwo washatse kuwutwara ninde? Ni Mutangana Eugene. Yaturutse he? We mupfana iki cyangwa apfana iki? Mutangana Eugene ba Mupfana iki? Kirahari, ntigihari? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abayobozi bambwira ko ngo ari umuvandimwe wawe. Ariko ibyo ntabwo ari byo nakubajije. Nakubajije ngo mupfana iki? Nta gihari. Kuki se atari byo wavuze, ko ari byo nakubazaga? Mumbabarire, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Aha, icya kabiri, yaba tugira icyo dupfana, yaba agira icyo apfana n'undi uwo ari we wese, yaraje gusa abona umutungo aho ati ndawujyanye? Yitwikiriye inzego za leta, ajya muri umbrella y'inzego za leta, anyura muri komite Ariko y'akarere ka Kicukiro. Kuki umutungo, uwo mutungo kuki awushakaho iki? Ahuriye n'iki? Harimo iki ashaka gutwara muri uwo mutungo? Nicyo natwe twabajije MINIJUST. Ubu hari abantu bagenda n'iyo komite. bagenda mu muhanda, akabona gusa inzu irahagaze, akavuga ati ndayijyanye. Niho nshaka kugera, ndashaka kugera, hagomba kuba hari ibintu udasobanura neza. Yaraje gusa agera ahantu hari umutungo ati ndawujyanye? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, niko byagenze, kuko ubundi iyo mitungo niyo igiye kubarurwa, habaho raporo y'umudugudu, akagari n'iy'umurenge, bigashyikirizwa akarere. Izo raporo ntazabayeho. Yego. So, uwo uvuze ko yitwa nde? Mutangana Eugene. Mutangana Eugene waba hehe? Muraturanye cyangwa? Atuye muri Kigali, ntabwo nzi aho aba. Aha, yageze aho ngaho ate? Yaraje aje gusura umuntu? Yagiye gusura umuntu, yagiye gusura Lieutenant Kano Retired Kananga. Okay, nabyumvise he. Hanyuma abona iki yashatse gutwara? Abona umutungo w'iwacu, ni Umutungo? inzu. Umutungo ni iki? Ni inzu n'ikibanza. Aha, yabonye ikibanza, abona inzu. Kirimo inzego. Ati ibi ndayikunze, ndayitwaye. Niko ndavuga. Yego. Niko bimeze? Yego, niko Ndakubaza. bimeze. Hari abantu bayibagamo iyo nzu cyangwa? Yego, hari harimo umupangayi, ndetse n'inzego z'ibanze na polisi, dufite raporo nayo bakoze basoramo umupangayi wari uyirimo mbere y'uwo nguwo wari urimo. Hariya bavuze ngo yitwa nde? Eugene nde? Mutangana Eugene. Ubu nzajya kubariza amenye icyo dupfana. Ntabwo muzi icyo, ntabwo nzi icyo dupfana. Abo muri RDB bavuze akora muri RDB? Yego, niko abayobozi bambwira. DDA wa Kicukiro niwe ubimbwira, wabimbwiye ndetse na Military officer uri hano ariko, cyangwa wabikurikirana, eh? Inde? Yes, uwo Lieutenant Kananga uramuzi? Afande, ndamuzi. Aha. Ai, nabikurikirana, afande. Yes, mubikurikirane, genda hariya. Mfite ikibazo cya kabiri nkatangira. Erega ntabwo dutahira wowe gusa, vuga ibyo uvuga urangiza. Niba nakubwiye ngo wihutishe ibyo uvuga, ni ibiki? Ikibazo cya kabiri ni iki? Icya kabiri ni Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hashize imyaka 30 dufite umutungo muri Quartier Commercial Kigali, data ahuriyeho n'abavandimwe bane. N'undi wakwambuye nawe? Yego. Ok, genda byose ubimubwire, babikurikirane byose, ari ibyo. Mwakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze. Amazina nitwa Imana turi kumwe Evode. Ndi uwo mu Karere ka Nyanza, Umurenge wa Kigoma, Akagari ka Murinja, Umudugudu wa Kigarama. Mbanje gushimira Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ku rukundo akunda u Rwanda n'abarutuye. Rero mfite ikibazo, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Hari mukuru wanjye witwaga Nshimiye Nteziryayo Werarisi, yazizaga accident y'imodoka yitaba Imana. Yari umusirikare, yakoraga muri brigade ya 305. Nyuma yaho tuza guha umuntu dosiye kugira ngo akurikirane iyo mpanuka. Amafaranga yaragiye, COGEAR irayamuha, ubu isigaye yitwa Prime Insurance, iyamuha mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Ariko n'uwo muntu, nubwo amafaranga yafashe, ntabwo yigeze yatugezaho nk'umuryango. Kuva 1998 yapfa mu kwezi kwa karindwi, twakomeje kwirukanka kuri iyo dosiye. Imanza turamurega, ziza kurangirira mu nkiko Haute Cour Nyanza muri 2012, nabwo batudindiza, zimara iyo myaka yose aho zirangiriye. Ariko ubwo hagati aho ngaho, tukiri mu rukiko i Muhanga, baramufashe bamufunga by'agateganyo. Bamaze kumufunga, umucuruzi witwa Gafaranga Telesiforo aramugoboka, aramufunguza. Amaze kumufunguza Ariko uwo muntu we ni muntu ki? Mupfana iki cyangwa? Ni mukuru wanjye. Aramufunguza, amaze kumufunguza Yagiye gufata amafaranga? Gufasha amafaranga muri COGEAR, uwo twari twatumye. Ya insurance? Ya Prime Insurance. Arayitwarira Arayitwarira, ntiyageza ku ntiyatugeza. muryango? Ye, murakoze. Ubu ari hehe? Twaramubuze kuko uwo bakimara kumufungura by'agateganyo yishingiwe na Gafaranga, yahise agurisha ibye aragenda, turamubura kugeza igihe imanza zirangiriye. Uwo Gafaranga wari? Ni umukire wo mu Karere ka Muhanga, utuye mu Kagari ka Kamugina. Noneho rero Ubwo ari hehe? Ubwo ari umukire, azayishyura ayo mafaranga. Yes. Muzamukurikirane. Meya, uzakorane n'abo butabera na polisi. Niba yarabuze uwamufunguje, azabyirengere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ubwo icyo cyuho yarakimuhagurisha imitungo ye, tuza kubura irengero. Ibyo bindi ntabyo nkeneye kumenya, ikibazo twagikemuye. Murakoze cyane. Buri muntu bazamukurikirane, bamenye irengero rye, hanyuma Uwo mwishingizi we arahari. Ni uko Uwo nawe. Urukurikirana ubwo. Uwo tuzamukurikirana ku bundi buryo. Murakoze cyane kuba munyemereye, Nyakubahwa Perezida wa Meya. Repubulika. Meya, uzabikurikirane. Imyaka yose twarirukanse kuva icyo gihe. Nibidakurikiranwa n'abandi tubibwiye ubu bakabibuzabuza, uzanyohereze SMS cyangwa uzashaka uko ungeraho mbwire, nzabigukemurira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, 2014 naje muri perezidanse. Tubasha kuvugana n'abayobozi bahari, bahamagara i Nyanza ngo bakurikirane icyo kibazo, ariko ntikigeze gikurikiranwa. Ubwo rero uburyo nazaza nkabageraho muri perezidansi, naraje inshuro ebyiri Muri perezidansi, uwo mwabonye ninde? Uwo wabonye ninde? Wabantereyeho. Yitwa nde? Resebusiyo. Eh? Ntabwo nibu amazina ye ndi kuyibuka, ariko mfite inyandiko nabandikiye, bananteraho resebusiyo, twarahaje, tuhaza n'inshuro ebyiri. Ubwo aho ngaho naho nzahasuzuma irengero ry'ibintu bihagera uko. Murakoze cyane. Ariko mewe uyu muntu mukurikirane iyo case.